Igihe maguru yambwire ngo sinzakora igikwe, ndagikoze, ndagikoze pe, ndagikoze kabisa. No. No. Ariko wagize izo mboga vuba ugateka, hanyuma ukangaburira. Izi mboga reka ngiye kuzirangiza, ahubwo wa mwana natumye amavuta ntabwo arayazana, niyo mpamvu nyine natinze kuzirya, ariko ni na dukeya ntabwo tuduhaza. Imboga za veni, imboga za veni twaguze. Ariko abana b'iki gihe musigaye musuzugura. Nuko imboga za veni urabona ari none se ayo veni? Sharika mbabwire, mumaze kurengwa, uretse Ako papa, ubu twarenzwe imboga za veni watuguriye nyine. Reka wa mwana azane amavuta nteke, ariko uyu munsi urarya wenyine. Ubu si utu tuntu, reba ubu urabona utu tuboga twaduhaza. Uretse ubu uyu munsi uri kugaya dodo, ejo uzabona n'amazi yo kunywa. Eh. Yo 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 yo, eh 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 eh. Mwiriwe, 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 yewe maguru, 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 maguru. Eh, bite sha? Yo, ni amahoro rwose. Amakuru? Ni meza. Umeze neza? Eh, meze neza. Niko kutuzindukiye nk'umwaka? Oya, ntabwo ari umwaka. Ndi mu byishimo biteye ubwoba kabisa. Wabaye iki? Wajyaga umbwira ngo nzasazira ku ishyiga, none Imana yabikoze. None watomboye se muri nani? Eh? Muri garukurebe? Oya, ntabwo ari muri garukurebe, ahubwo hari ikintu Imana yankoreye gishya cyane. Kizi? Ntabwo ukibona se? Nje kugutumira. Iki nicyo gishya uvuga? Iyi niyo invitation. Eh? Iki nicyo gitangaza bavuga Imana igukoreye? Cyane. Sinzi uko mwa invitation, urumva Imana yakoze ibitanga, narinze ngo byibura Imana yaguhaye inzu cyangwa yaguhaye amafaranga. Invitation? Ni invitation rwose, Imana igiye kunkorera igikwe. Ubukwe? Eh. Hanyuma se? Eh? Hanyuma? Narinje kugutumira. Untumira? Si wowe witwa Maguru Comedy? Shaka ku rugwenya ruragwira. Ubu se reka nkubaze. Ubu uje weteta mpaka uvuye iwanyu n'amaguru hirya iyo ngiyo, uje wiruka ngo ujye gutumira amaguru. Cyakora abantu mwibagirwa vuba. Ubu ko narwaye nkamara imyaka 6 ndwaye mba kwa muganga, waransuye? Agize impamvu z'akazi. Urakoze cyane. None se ko navushije mama, waje kuntabara? Ntabwo nari mbizi, ariko telefone yawe ntikiba kuri rezo, narakubuze. Ntabwo wari ubizi? Ntabwo nari mbizi rwose. Reka nkubwire rero, nkugiriye inama, invitation ese ubu ni ubukwe buzaba ryari? Ubukwe? Muri 2050. 2050 sangahe? Saa 6 z'amanywa. Saa 6 z'amanywa? Abantu kuki muri abapfapfa? Ubu urinda ushyira ubukwe saa 6 z'amanywa, nubushyira saa 6 z'ijoro? Akuse maguru, nawe ko wasaze, wigeze ubona hari ubukwe bwa nijoro? Kandi mba nkubwire impamvu ingo ziri gusenyuka cyane muri iyi minsi, amadivorce akiyongera, ni ukubera mukora ubukwe Imana itarimo. Jesus is Ntabwo ujya wumva ngo Imana yirirwa ahandi igataha mu Rwanda? Njya mbyumva. None se nimba Imana ku manywa iba yagiye ikajya ahandi, ikirirwa ahandi, ubwo urumva ubwo bukwe nubukora izaba urimo? Njyewe nzi ko Imana izaba ishyigikiye, ariko Izaba igushyigikira idahari? Wumva mugira inama rero, njyewe ndi umusaza w'inararibonye. Urumva, ubu bukwe kugira ngo bushyire saa 6 z'amanywa, burishyire saa 6 z'ijoro cyangwa saa 8 z'ijoro. Icyo gihe Imana izaba yavuye ahandi yatashye mu Rwanda. Urumva, kuko yirirwa ahandi ikarara mu Rwanda. Icyo gihe Imana izaba ubukwe bwawe burimo. Bitari ibyo rero, nimba ushaka ko nawe ushaka gusenya ubukwe bwawe, ubukomeze. Ariko nimba wifuza ko Imana yataha ubukwe bwawe, buhindure, uzabushyire saa 6 z'ijoro cyangwa saa 8, Imana yavuye ahandi yatashye mu Rwanda. Akose ko numva uri kunkomeretsa, mbwira amagambo akanganye cyane. Akasundi papa, ubundi ko wari utwerera abantu uhora utwerera, utwerera, utwerera buri munsi, ubundi twebwe ubwacu buzaba ryari? Abantu bose uhora utwerera, ko twebwe utavuga ngo dukoreshe ubukwe badutwerere? Ahubwo ikindi nibaza, nk'ubu iki cyagiye kurungura ahandi, dore Ubundi ubu ntabwo yandeba. Ubu ntabwo, dore ubu aba ntabwo muri abakobwa beza. Dore urashaka iki? Ego, umukobwa afite ikibazo, ntabwo yiteje urukingo rwa COVID. Urukingo rwa COVID? None se kuba umukobwa wanjye arakingiye 100%, n'ikimenyimenyi aracyari isugi, aracyari isugi. None dore aje yirukanka rero, mwana we aje yirukanka utaritari. Ubu se uyu mukobwa ni mubi? Ngazanye invitation. Ngazanye invitation. Aka gasafuriya hasi abitubwire neza. Ngazanye invitation, ngafite ubukwe, niko do reba. Ndashaka ko tumutumira. Tumutwerere. Mfite ibisukari majyani, dore. Ibyo bisukari byawe byigumanire, njye nari nje kugutumira. Umva rero, n'ubundi ndwaye ntabwo wansuye, ngize ibyago ntiwantabaye. Jyana invitation zawe, uzagende uyihereze abandi, kuko ubu se ubu ni ukuguhemba se? Unde ugende ujye gushaka abakobwa bahanza ngo maguru ngo utumire ngo amafaranga yanjye. Ahubwo reka nkwibutse abatumiye aho bazakirirwa. Yes. Abatumiye bazakirirwa i Busororo. Rusororo? Rusororo? Eh. None se mutujyanye n'Urusororo? Ni ukuvuga ngo mbwira gusaba. Gusaba no gukwa se ni he? Ni Mageragere. Mu rusengero se? Nyuma y'iyo mihango batumiwe mu rusengero, urusengero Muzasezeranira he? Muzasezeranira. Tuzasezeranira mbere mu Busanza. Mu Busanza? Eh. Hanyuma nyuma y'iyo mihango se abatumiwe bazakirwa? Nakubwiye ko ari Mageragere se. Ageragere. Ntabwo Urusororo. Akuze nawe ushaje, nawe ushaje nabi, ntabwo ucyumva. Wambwiye Mageragere, ntabwo wambwiye Rusororo. Urusororo niyo imisango izabera. Eh. None se nyuma y'iyo mihango abageni bazataha he? Abageni se? Abageni bazataha i Gahombo. Igahombo? Eh. Ngaho uzagenda uhombagurikire urebe, genda. Jyana invitation yawe rwose, mbona. Ese ntabwo uzaza mu kigo cyawe? None se ubu nzaza mu bukwe bwawe narapfushije umubyeyi ntiwantabara, nararwaye ntiwansura, ubwo bukwe nzaba nje kubureba mwiki? Umva, akebo kagiye wamugarura di, subizaho invitation yawe. Ah, kuko nta nshuti ikiriho kabisa. Hoshi, genda. Cyamagu nkubonye idodo mu menyo kabisa. Genda, hoshi, genda. Ukuntu yanadusuye ni ukuza bazaniye invitation. Ubwo ubu ni mubi. Amafaranga umuntu abatwerera ntabwo ayatoragura. Ngo abakobwa banjye narabishyuriye amashuri, abakobwa banjye biga kaminuza, baragiye baraminuza. Dore none Ntwerera. nurangiza uvuge ngo ujye hano. Ntwerera no kwezi. Toka, hoshi, genda. Oya, nagende. Mwana we, humura sha, nawe uzashaka. Nagende. Nta nshuti ikiriho kabisa, ndabibona.